Well, of course, twabwiye turi muri Miss Rwanda turimo kugana n'abantu batandukanye. Uyu turi kumwe hano ni umutoza w'aba bakobwa batoje kubyina Kinyarwanda, aba mu itorero ry'igihugu, aba no mu nganzo ngari. Content umeze gute? Meze neza. Niwe mutoza wabo? Yego. Byari byoroshye? Ntabwo byari byoroshye, ni urugendo rutari rworoshye ariko rusohoje amahoro. Abakobwa mwarabanye uko biri kose bose bakunyuze imbere, irushanwa ryari rimeze rite? Iri rushanwa ntabwo ryari ryoroshye kuko hagiye habonekamo abana kamem byari bigoye, muraza kwibona. Gusa nyine irushanwa ni irushanwa riba rigomba kugira utsinda n'utsindwa. Ibyo byose abajaji bacu baraza kugerageza kubyoroshya, baraza kugenda babona ninde ubikwiriye, ninde uri butahanire umunsi, turaza kumureba. Kubatoza byari byoroshye bari abakobwa, cyane ko ari ubwa mbere mwari muhuye benshi? Gutoza ntabwo navuga ko byari byoroshye, ariko sinanavuga ko byari bikomeye kuko n'abana bumva, n'abana bari bafite ubushake bwo kumenya, bakunze umuco wabo, baje banyotewe cyane n'imbyino nyarwanda ku buryo nubwo habajemo utuntu dukeya nyine nk'umuntu utangira, nk'umuntu uri kwigishwa, ariko muri rusange bari abana bumva bafata vuba. Twitoje gake gashoboka igitaramo kiza mwabonye twabakoreye, byari ubushake bwabo kamem, nta kintu abanenga. Okay, mwarabanye bagiye gutangaza batatu bari buvemo na Nyampinga w'u Rwanda, mpa batatu bawe. Aha ngaha babungoye wabungoye byangora kugisubizanye, ndumva nanjye ndabibaza, ndumva nategereza abajaji bakagira bo bado kuko bose nyine nariba. Ni umwaka wa kabiri hari ubatoje niba nibeshye, umwaka ushize hari uwari, ugereranyije n'umwaka ushize nicyo ubona bongeyemo imbaraga bategura irushanwa? Abategura irushanwa ba kamemu tuva mu bwiza tujya mu bundi, ntabwo navuga ko nta cyahindutse. Namwe mwabibonye uhereye kuri stage, uhereye kuri decoration, ku bitegurire yariyo yose, mpande zayo zose wabonye ko hari akantu kagiye gahinduka, bigaragaza ko nyine iby'umwaka ushize yari iby'umwaka ushize. Uko tugenda tujya mu wundi mwaka hazamo innovation, natwe kuri performance yacu mwabibonye ntabwo bakoze nk'iby'umwaka ushize. Hari changement bitewe n'umwaka, bitewe n'abaje, capacité yabo. Abo uyu mwaka wabonaga ko bari bakwiye kugira, byari bitandukanye n'abo umwaka ushize, abenshi muri bo bari bafite ka onosiyo par rapport y'abo umwaka ushize. Niyo mpamvu mwabonye igitaramo cyabo cyabaye successful cyane kurenza nabo umwaka ushize. Byari byiza ariko hasabye ingufu nyinshi, nabona ukuntu mbasobanurira, ariko nyinshi cyane. Nabo bakora spectacle nziza ariko sinayigeranya cyane n'iyaba ngabo. Rero cyane ko twari dufite n'itorero, wabonye ko bya ngo nawe uraza kutubwira ngo wabibonaga. Hanyuma dusoza, ni ibihe bintu wakunze mu gitaramo cy'umunsi cyangwa se mw'iki gikorwa? Ibintu byinshi nakunze decoration. Nakunze decoration, nkunda imitegurire ya Miss Rwanda y'umwaka. Harimo ibintu byinshi byagiye bihinduka par rapport y'umwaka ushize. Nkunda ko noneho ubungubu hari twari dufite igitaramo kinini kigari gifite iminota myinshi, ku buryo ntekereza ko n'abafana bacu n'abari bitabiriye irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda 2022 babonye ko baryohewe par rapport y'umwaka ushize. So nabonye ko hagize organisation ifite innovation nyinshi cyane ugereranyije n'umwaka ushize. Na ibintu nabonye nge byagarutse byose ari mu myambarire, ari mu mitegurire ya decoration, ari uburyo abana bari bagendaga bakora muri bootcamp, wabonaga ko hari harimo difference nini cyane n'umwaka ushize, bigaragaza ko 2020 nabo bategereje ibindi bishyashya. Ntabwo bicaye abahanga bo kwitegura, bahora bareba imbere bashakisha innovation muri byose. Miss Rwanda ni igikorwa kinini, bisobanuye iki kuba batekereza ku muco, kuba batekereza kwigisha aba bakobwa kubyina bya Kinyarwanda, ikamwe muri presentation bakora? Ukuntu numva nabisobanura ahangaha, icyo tuzi nk'abanyarwanda, ikintu cyitwa ubundi culture cyangwa se umuco, habumbatiyemo ibintu byinshi cyane ku buryo biragahitse ko wabona umwana w'umukobwa udafite umuco, biragahitse ko wabona umwana w'umukobwa cyangwa se n'umuntu umunyarwanda ari we wese udashobora kubasha guhagarara ngo ahagararire igihugu cye agipresente, kuko muba mujya munabibona ahantu henshi. Iyo tugiye kugrata igihugu cyacu duhera ku muco kamemu. Umuco wacu ni mwiza, ni munini, ni mugari, mu mahanga uratandukanye kurusha indi mico y'andi mahanga yose.
nkatwe twiruka tujyayo tujyana tubibona ko ari itandukana rikomeye ku buryo nka Miss Rwanda nabahanga abantu bayiteguye nabahanga cyane kuba bategura bagashyiramo ikintu kintu cya culture nibikwereka yuko ipfundo ry'igihugu cyacu n'ubundi igihugu cyacu gishingiye ku muco rero ni byiza ko umwana w'umunyarwanda kazi uzamuka azamuka abasha guhagarara harimo indangagaciro za kirazira harimo ibintu byinshi cyane ku buryo kugira ngo abahagaze hariya afite ubwiza afite ubuhanga nta muco biragoye ariko harimo umuco nuvuga ngo niwe ubundi iyo tugiye ku muco ni wowe umuco ni wowe ni nicyo kintu kiba kiri unique mu gihugu ku buryo iyo ubonye umuntu ukabona umuco we uravuga ngo umuntu ni uwo muri iki gihugu kiniki rero ni nk'ishusho ibagaragaza abo bari bari abo bari bo nuvuga ngo ukibona umunyarwandakazi nyampinga w'u Rwanda akakwereka icyo kintu cya karuca Rwanda ni karuca uhita ubona ko ni umunyarwanda nawe ubwiza igihagararo ubwenge n'isi yose birahari ariko iyo ugendeye ku mico ihita utandukanye ukavuga ngo uyu ni umunyarwanda uyu ni uwakanawa ku buryo umuco nabonye ko ari abahanga cyane kuba barategura bahora bategura bakabishyiramo ni nka identity yabo igomba kubagaragaza uracyari umubyinnyi mu rukerereza yego ni umutoza mu nganzo ngari ni umubyinnyi w'urukerereza menshi muramwibuka ko ni wabyinanye uracyari umubyinnyi ni umubyinnyi mu nganzo ngari ni umubyinnyi mu rukerereza benshi muramwibuka igihe bajyaga gutora Louise Mushikiwabo ari i Burayi niwe babyinanye ndakubeshyeye wakoze cyane murakoze cyane nawe